ukuri ziri mu muntu tuze tuzikorera hano uko dushobojwe nuko zarangiza bikaremerera ubwonko umuntu agakayura kandi izuba ririmo ryaka kuri ya stress na mapepe umuntu nazoza gira stress muza umusengera kuko ajya na mapepe kuko kwa muganga ntibo ivura habe nabagorozi sinzi ko boyishobora ntayo boshobora ntibo ishobora na Kukwishi kungishi wikwiriye Unesero
umunezero haleluya dusabizanira amahoro haleluya umunezero umubabaro dusabizanira amahoro umunezero umunezero umubabaro dusabizanira amahoro amahoro people.
Tu maneno
Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
tuvuge ngo amen, twongere ngo amen, twongere ngo amen, twongere ngo amen. Soma wa soma nibaguhe microphone. Uyu munsi hari igitaramo kiremereye, nta mpamvu yo gutinda hano. Kunasoje nicaye. Abakorinto ba kabiri ibice bitandatu murongo wa wa mbere. Nganire namwe iri jambo. Abakorinto ba kabiri gatandatu murongo wa mbere. Kandi ubwo dukorana nayo, kandi ubwo tubana nayo muri office, turabinginga kugira ngo mudaherwe ubuntu bwa Kristo gupfa ubusa. Turamasaba aya mahirwe mwabonye yo kubana nawe muri office mugakorana, mwe kuyica nabi aho. Kuko yavuze iti aho mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye, kwemererwamo narakumvise, no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Aha, dore none nico giye cyo kwemererwamo. Dore ubu ngubu noneho cyo giye cyo kwemererwamo. Dore none ni wo munsi wo gukirizwamo. Ariko gatatu yo kubera ikwisize gatatu ngaho nawe ivuke titugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wese. Iyo nzorivuga undi munsi. Sawa, reka dusubire ku murongo wa mbere. Iyo numvisha indi topi ako nisome twumve. Titugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wese. Ntiyagire umuntu ushira igiti alo peri denize igisitaza mu nzira ya mugenzi anyuramo. Kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo, kugira ngo umurimo wacu utabonekaho umugayo, kiri ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Sema haleluya. Haleluya. Mwicare. Rega nari ko ngufasha. Dushimiye ubuyobozi bw'itorero bisho, turabashimiye staff yose mukora n'Imana ibamugisha. Nukuri njye njya numva ari bisha igihe cyose mpagaze hano, kandi ga rivuga butumwa naritangiye neza neza ngiyumva mu 2012. Ariko uko ndushaho kuza kugatute niko nkomeza kugatinya kumva ubwoba. Ariko ndashima Imana. Semene haleluya. Ndashima Imana cyane. Imana ibaho umugisha kongera kudutekereza ahantu nateraniye ejo ganagiye kubwiriza.
abaganiriye no jambo numva na hano nori babwira ndashimira abavandimwe nabonye imana ibagire neza abavandimwe mwe na data evangeliste bizoza imana igumugisha ambere nka timoteo muri uru rugendo turimo imana imugirire neza ni umuvuga butumwa mwiza bisho mwiza n'ukuri muzomuha gatute nawe ababwira imana imurimo haguruka data hagarara umukozi w'imana mwiza cyane noneho ngira ikibazo kimwe cyo kunanirwa gusurana kananirwa gusura abavandimwe kazangira ubwoba ko nubwiriza abazabangaya kuko ntajya mbasura noneho nzagusanga umugayo nyina wa Yesu yarawumaze Mariya umva ijambo rya ndenge ariko ni ukuri ndabakunda Mariya umunsi basize Yesu ngo bagere mu rugo kubera kuko Yesu yari ageze igihe cyo kugendana na se imyaka yari yuzuye yo kugendana na se ngo bagere mu rugo Mariya abaza Yosefu tese umwana asigaye bakazagira ngo none yasigaranye n'urundi rubyiruko nibwo bari kumwe ariko ari buze gutaha ngo bamubuze ngo basubirayo ngo bashike ngo batuma kuko batuma protocole tugende utubwirire uriya muhungu ko twatumushaka ngo baje kumubwira ngo baramubwira ati nyoko na bene so bari hano hanze baragushaka ati mama na bene data bataraba ngaba ngo Mariya iryo jambo ngo umugayo wamushira kubera ko yaravuze ikintu gikomeye semene haleluya ni ukuri kose nta kintu kiryoha nk'umuvandimwe noneho muri Kristo Yesu ararenze rero njya mumbabarira mujye mumba kuva ngeze hano kuri noheri narindiriye kuva ngeze hano umwaka watangira njye sindaruhuka ndi mu kazi dusomye ijambo ry'Imana haleluya bibiliya Pawulo arandika aravuga ngo naje gusobanukirwa nza gusanga tubana nayo muri ofisi ngo tujye dukorana nayo rero ngo ubwo dukorana nayo icya mbere nta demande d'emploi twanditse kugira ngo duhabwe akazi ngo n'ubundi twagiriwe kugira ngo duheshwe ako kazi ko gukorana nayo semene haleluya rero nimba twaragira ubwo buntu bwo gukorana nayo tubana nayo muri ofisi dukwiriye kugira ibintu bitatu ni byinshi mvuge bitatu haleluya ikintu cya mbere umuntu ukorana nayo akwiriye kurangwa n'ibyishimo muri serivisi zose amen umuntu ukorana nayo muri ofisi akwiriye kurangwa n'ibyishimo umuntu nimba yaramenye Imana akabazi ko akorana nayo akwiriye kugira ibyishimo ahantu narinde ejo nababwiye ngo stress icyo bita stress ni ikintu ubwenge butaboneye igisubizo byarangiza bikaremerera ubwonko umuntu agakayura kandi izuba ririmo ryaka kuriya stress ni amapepo umuntu nazoza agira stress muzamumusengera kuko ajya ni amapepo kuko kwa muganga ntiboyivura habe n'abagorozi sinzi ko boyishobora ntayo boshobora ntiboyishobora nabo semene haleluya uwo muntu akwiriye kurangwa n'ibyishimo umuririmbyi yaravuze ngo nibakubaza ngo se ni kubera iki uhora n'ibyishimo ngo uzubabwira ngo nta kindi password n'imwe ni Yesu wangiriye neza semene haleluya haleluya icyakabiri uwo muntu akwiriye kugira amahoro amahoro akwiriye kumuranga ubushize narababwiye buriya umuntu arashobora kugira umutekano ariko nta mahoro afite kuko abantu badushakira umutekano ariko amahoro atangwa na Yesu tuvuge ngo amen kubera iki umuntu azakira akagira ubushobozi yarangiza akabura Kristo Yesu akagira ubwoba akaba mu buzima bwo gureba uko agira igipango cye yari akazagishira amashinyaraza akazana zambwa akazishiramo akazana umuzamu akamushiramo amen
kugira ngo arebe ko yobona amahoro. Amahoro akabura akazajya misaha imwe akeguka akaja kureba nimba muzamu yasinziriye. Muzamu ubuge Imana iyo yakeneye kugutunga se. Muzamu ufite amahoro yosinzira azasinzira kuri gate. Agahunyiza yumva umwangu uravuze akamasa nkaho atari yasinziriye. Bose akasanga muzamu ari maso kubera amahoro yo mutima. Kandi inzu yitishuye mu rugo wenda ati bameze neza ariko amahoro yo mutima amuhesha kubona ibitotsi. Bose agasubira akaja kujyana nyuma y'andi masabira akavuka akaza kureba. Bose akagaruka kureba akagaruka kureba bikarangira bose ari ubaye umuzamu umuzamu abaye bose kubera ko afite amahoro yo mu mutima. Amahoro yo mu mutima abantu badafite amahoro mu izina rya Yesu muyaki. Kuko amahoro Yesu atanga sinka yabisi baduha. Amahoro ya Yesu abe mu mitima ya. Icya gatatu semene haleluya. Icya gatatu ni uguca bugufi. Iyo umuntu akorana nayo yiga guca bugufi. Azagira guca bugufi. Mureke mbabwire. Semene haleluya. Takindi camanuye Satani kimukura mu ijuru. Imana ntigira nyina ntigira se ngo yayitutse kuri nyina. Hari nyine gira se ngo yayitutse kuri nyine umuntu w'umugabo ngo iyo wamukeneye ngo uzomutuke kuri nyine ngo umugabo umwe baramubwiye ati warakijijwe te uko umugabo agututse tepi tintako no mugira agututse kuri nyoko atuwoga iwe abayanshatse wose nawe no mwihorera imana ntanye ntase ngo satani se yayitutse kuri nyine oya satani yari izamuye nico caco nyine ubwibone gakorewe mu injuru ibindi byamuza mufata mukabiremereza ibyozo imana izikohereza abagenzi bawe baze bakugenderere ariko ubwibone ngo izimanuka yonyine ikagukubita inkonje rero nibajije ico tuzatwiga twebwe abakristo duhora mu materaniro none umuntu nimbabaye umuririmbyi azagenda akagurisha neti igera akazafungura kino gipesa akakigeza ntasuhuza abandi baririmbyi ntasuhuza abantu uzugira ngo none yakozwe mu mucanga uvanze na sima hajya bazawitike beto uzugira none akoze muri beti we si umuntu umuntu yaba umupasiteri akazasigara yibona kuba kristo kandi aribo batumye abapasiteri uwo bapasiteri udafite abakristo nabaye mwitonde mwitonde nimba umuntu abaye umuhanuzi ako noho naratangaye akaza yamakene ngo agendane bodyguard akagira nimero imwe bazabitaba n'indi to kwitabwa akweme Yesu Kristo yabwiye abanyeshuri bari bo banafunzi arababwira ngo ubwo dukorana muri uyu murimo mwitonde abantu nibabavuga nabi ico nico nkeneye ko bazobavuga nabi kuko nibavuga neza muzibaga guco mwaje gukora muzamwibagirwa ko nanje bantutse baruwa bakanshinja bakambamba sinari mbambwe hariya muri mwe ninde wabambwe ntawe none muzamwizamura mwikuye ubwibone muzamubukurahe mukorana na Yesu muri office mwakire ijambo ry'Imana arakoze evangeliste kamuso twongere ijambo ry'Imana amashi menshi Ni muri